Nyamara Muyango n'abatamwemera bizanagira bamwemeye. Yamenyekanye mu bitaramo cyangwa se mu bikorwa bigiye bitandukanye birimo kwemusinga, guhostinga, ariko by'umwihariko ndetse n'ibijyanye na Miss Rwanda biri mu byatumye uno mukobwa amenyekana hirya no hino ku isi, ariko by'umwihariko hano mu Rwanda cyane cyane kuko ariho abenshi bamuzi. Uyu Muyango rero kugeza aka kanya byamaze kuba bitangazwa yuko amakuru aturuka Zandane avuga ko ashobora kuba ari umwe mu bantu bazagira uruhare cyane mu gitaramo cya King James. Igitaramo cya King James rero ni igitaramo kigiye kuba cyo kwizihiza imyaka 20 uno muhanzi ufatwa nk'umu legend hano mu Rwanda, cyane yuko rwose abenshi bavuga ko ari umwe mu bantu bagiye bafatira icyitegererezo mu muziki nyarwanda, bigendanye na discipline yagiye agaragaza mu myaka itari mike yamaze mu muziki nyarwanda, bijyanye n'ibitaramo yagiye akora, bigendanye n'ibihembo yagiye ahabwa birimo na Primus Guma Guma Superstar ubwo yari igitangwa, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, ndetse n'abagiye bamushimira uburyo agenda agaragaza ubudasa mu basitari ba hano mu Rwanda. Yitwa King James, ndetse ni n'umwe mu bantu beza aka kanya bavuga ko bikuye mu muziki yabashije kwiteza imbere, ndetse akaba afite byinshi yamaze kugeraho kugeza aka kanya tudashatse kugenda tugarukaho. Uyu rero King James, icyo nshatse kukubwira kuri we nuko afite igitaramo yateganyije yise ngo 20 years of King James live concert, kigomba kubera muri BK Arena nk'uko yabyitangarije, ndetse itariki zikaba zaramaze kumenyekana. Yavuze ko rero itariki ari itariki ya 1 z'ukwezi kwa 8 muri uno mwaka wa 2026, akaba aribwo kino gitaramo yise Intore Entertainment kigomba kuba cyaba, kikabera muri BK Arena. Abantu rero bakaba baratangiye rwose kwibaza niba gahunda yo kugura amatike yari yatangira, kuko abenshi bavuga ko BK Arena bafite gahunda yo kuyuzuza nk'uko rwose byagiye bigarukaho. Ese abenshi batangiye kwibaza ngo ese nta kuntu King James n'ubundi ino tariki ya 1 z'ukwezi kwa 8 yayifata, nk'uko abarimo nka The Ben bafashe itariki ya 1 z'ukwezi kwa 1, abarimo Israel Mbonye bafashe itariki ya 25 z'ukwezi kwa 12, bikaba bijya biba ngarukamwaka cyangwa se ingarukamwaka, buri gihe tukajya tuhora tubona ibirori nk'ibi ngibi. Abenshi batangiye kubyifuza, ariko mbere yo kubyifuza dore ukuntu bimeze. Biravuga ko Muyango usanzwe nyine ari n'umu MC ukomeye cyane, ndetse muheruka no kumubona ari mu Bubiligi ubwo yarajyanye na Bruce Melody, bari bagiye mu bitaramo nyine hariya mu Bubiligi. Muyango rero umwe mu bari batumiye nka bamwe mu bakobwa bagomba kuba bayobora bino bitaramo. Umwe mu bakobwa rero b'abahanga, ndetse bavuga ko bafite ubushobozi n'ububasha bwo kuba bariteje imbere binyuze mu mpano zabo zitandukanye bagiye bafite. Muyango Claudine akaba rero ngo ari umwe mu bantu bashobora kuba bazayobora kino gitaramo nk'uko byatangiye kuvugwa. Benshi bari batangiye kuvuga ko Anita Pendo ashobora kuba ari umwe mu bazabiyobora, ndetse tutibagiwe n'abandi bagiye batandukanye, abanyamakuru bagiye batandukanye basanzwe bagaragara mu kwemusinga cyangwa se mu kuyobora ibitaramo hano mu Rwanda. Ariko biravuga ko Muyango ari umwe mu bantu rwose bamaze kuba ba approached kuba yayobora kino gitaramo. Ese wowe iyo urebye ari Muyango na Anita Pendo, ninde ukwiye kuba yayobora igitaramo cya 20 years of King James kigomba kubera nyine hano muri BK Arena? Si ibyo gusa kandi, icyo nakubwira cyo tutarava hano muri BK Arena nuko na Butera Knowless ashobora kuba ari hafi aho ngaho, ashobora kuba afite nayo igitaramo kiri hafi aho ngaho nk'uko amakuru tuyakura Zandani. Ese ku ruhande rwawe urabona igitaramo cya King James urakibona ute? Ese urabona ari nde mu MC ugikwiye, ukwiye kukiyobora? Ese akwiye kuba ari umwe, cyangwa se Anita Pendo na Muyango bazahahurire maze ubundi hahire rimwe? Ese witeguye ute Intore Entertainment? Ni kimwe mu bitaramo rwose abenshi bategerezanyije amatsiko. Reka tubitege amaso tuze kuba tureba ibyo ari byo hagati ya King James, Butera Knowless n'abandi ba legend b'abahanzi hano mu Rwanda bakomeje kugenda bagaragaza yuko gahunda bafite ari ukunezeza Abanyarwanda, ari ukubasubiza muri ya mood y'umuziki. Abantu benshi bakumbuye indirimbo za King James, reka mbabwire ngo rero icyo nakubwira cyo, don't miss, ntuzigere uhabura. Itariki yo ni iya 1 z'ukwezi kwa 8, ubishyire muri mind. Gahunda yo gushyira amatike hanze iragera hanze mpita mbikubwira, nkubwira uko amatike uyagura, ndetse nkubwira n'uburyo by'amatike bihagaze.